bicara ugasanga nk'abagabo bataramye cyangwa se abagore ugasanga bari nko mu kabari baganira cyangwa se nk'ahantu runaka umwe akavuga ati ngiye umugore wanjye nyamara umurongora umugore wawe niba afite ikibazo ujye umurongora reka da ntabwo ibyo bintu ari umugani w'ikinyarwanda baciye ngo zubaka kwinshi kandi ushaka kubaka uko nyina yubatse amaramazu ni ukuvuga ko uko iwawe bigenda biterwa na ya bwa buryohe mumva muri icyo gikorwa mukabuhuriza ntabwo ariko iw'abandi bimeze nabo bafite ya pozisiyo baba barahisemo ibanyura bose bakabyumvikwa kimwe rero kuvuga ngo urigisha umuntu ngo mukore ibi ngo nabari abakore ibi oya icyo dushaka ni uko abo bantu bagenda bakiyeranja uko imana yabiremye yarize uburyo bizakorwa kandi abantu bakatwita bakabyara bakubaka bakororoka yewe bakanaryoherezanya bakanayirirwa ijana ku ijana twicyo twigisha ni ukugira ngo kiriya gikorwa bagiye gukora bose banyurwe bose bishime bishimirane buri wese avuga ati he uyu munsi ubundi muntu uhora ubikorerwa neza ahora avuga ngo uyu munsi kuva nabi n'ejo navuga ati kuva nabi bihora biri kuva yumva ari agashya yumva ari agashya ye ni byiza yuko habaho innovation ni byiza yuko habaho agashya buri munsi ariko were kwigishwa n'undi muntu mugenzi ubikore gutya atari ko bimeze ari igihe wenda wakunda ko banyaza hari n'undi ushaka ko binjira akinjira akarongora yinjiye imbere ibyo bintu rero nujya kumubwira uti injira imbere kandi uburyo yo gushaka washaka kugira ngo banyaze inyuma ntibizajyana niba ashaka kuba mukoraho bakamukarisa mu bice bine bimwe by'umubiri we ntabwo ariho uburyohe buri bisa hari utegurwa abantu bategurwa kwinshi banategura kwinshi mushobora kuganira ushobora kumugurira ikintu ushobora kumuha ibyo akunda ushobora kumukora ku mubiri ushobora kumuririmbira niyo mpamvu nta muntu wubaka nk'uko undi yubatse bigenda bitandukana mu ngo ariko twebwe ikigo cyacu Genesis Health kigisha abantu itangiriro ry'ubuzima kigisha abantu kubahiriza icyo gikorwa nta matelefoni nta rusaku hari ibindi bintu bishobora kwica imibonano mpuzabitsina ugasanga baguhamagara uri kumwe n'umugore wawe mwashakanye mukundanye mwizeranye harimo n'ukuri wajya aho kugira ngo uhitabe ugasohoka ibyo bigenda byica urukundo rwanyu hagati y'abashakanye wagira ngo uyishyizemo amazina niba aho kwandikaho geni jean ugatinya kurishyiraho ugashyiraho Habimana izina ryanjye ugashyiraho amazina y'abagabo dore nabishyize muri iki gitabo uzangira mubisoma ugasanga amazina y'abagabo muri telefoni y'umugore hariho amazina y'abagore wakwiswe Francoise ugashyiraho Francois wakwise Juliette ukagenda uhinduranye ibyo bintu rero ntabwo biba byiza ikindi kugenda usiba ibyo bintu bidafite 12 ayo magambo apfuye urayazanira iki mu rwi wawe ese ugira ngo hari uwaruta umugore wawe hari uwaruta abana bawe umugore wakubyariye akagusasira ukagenda usibasiba utwo tuntu ugenda wandika utwo tuntu uko dusiba biriya byonyine ni ikigucira urubanza rw'ibyo ukora uwo muntu ugushuka agashaka kukwangiriza urukundo rw'uwo mwashakanye agashaka kukubuza amahoro ukirwuburana mu mirenge uri mu madevorce witera abana aragushuka natwe bagore n'abagabo nuko ugasanga umugabo aratorongeye ati sinkora ku mugabo w'abandi sinkora ku mugore w'abandi ushaka urupfu akubita umugore ushaka amabuso turamukubita umushaka yiki wakwitwaye neza hari uwabajije ikibazo wumvise yashize atese watsapu ngo mbone dusenyeye tuzabigenze gute akigira ngo ndagira ntya nataha nkasanga aracatinga nagira ntya nkasanga aracatinga ati umuntu usigaye nta nkayireba mu kayiso ndetse yirebera ni iki kureba muri telefoni y'umuntu ni ukwikururira ibibazo ni ukwiremereza telefoni y'umugabo yireke wiyirebaho iy'umugore wiyirebaho mwebwe ubwanyu nimubona ko muri mu bidafite umumaro mujye muganira umwereke ko nta cyiza kibirimo ugira uruhande rwinshi ugomba kuganiriza uwo mubana mujya inama mubwizanye ukuri mwizerane izo nyigisho zose nazibashe kuzishyira muri iki gitabo kugira ngo abantu bajye babasha kukifashisha kigura amafaranga 10,000 uwagikenera rwose yazana Kimironko niho dukorera ugeze hano ku muhanda wa controle technique usa nk'uwerekeza Kimironko ku isoko niho dukorera hari ingagi nini cyane ibajije mu giti y'umukara hari n'icyapa cyanditseho Genesis Health Limited winjiramo ukaza tukaguhereza inama ku buvuzi bw'indwara zitandukanye impyiko imyijima umutima imitsi ibihaha
twara zitandukanye zose tuzivura amarozi y'uburyano dufasha abantu bashobora kuba bafite ikibazo cy'imibonano mpuzabitsina ntibanyurwe yabikora akarangiza vuba yabikora ntarangize kubera ko atabashe kubona ibindi byo kurya byongera ziriya spams nazo ni ikindi kibazo tumubwira ibyo agomba kurya tukamufashisha n'imiti tarwose nzagenda mbereka imiti turayifite hari nk'abashobora kugira ikibazo cyo kuba yakora imibonano byagira hagati uburyohe kuba bashakanye cyane ku bagabo ikagwa rwose ibintu bigacika icyo gihe rero nabyo tubigirira imiti uraza twareba ikibitera tukajya inama tukaganira tukaguhereza imiti kandi nzi neza ko mbonera no gushimira abo tubasha gufata abafasha batugana abakize barakoze hari abashimira bamereza impano zitandukanye hari n'abubaha kuko iki kintu nigisha nabo ba perezida bakambwira bati rwose jean ikomerezaho ibintu badufashije bitubwira bitugirira umumaro nanjye ndabakunda cyane ariko nimureke dufatanyirize hamwe nibibonamo ngo ni ibishegu ngo wirwe usenga cyane uvuga ngo nk'umugabo wanjye arwaye indwara ngo y'ubuhehesi iyo tugeze mu burira arambwira ngo hindukira ngume ngo ubona atanze icyifuzo mu masengesho mu bingizi bwo kugira ngo basengere icyo kintu waje gukora iki icyakuzanye ni iki icyo ntabwo ari icyifuzo wajya gutanga rero niba umubiri wawe ugeze igihe wumva utagite santima nta bushake bwo kugira ngo bakurongore umugore muzima n'uwariye n'uwakoze n'uwarongowe itarongowe kuri uyu mugore ntihariye umugabo utabasha gukora biri ngwino umugabo wariye wanyweye ni ukurongora se wowe umugore wawe ageze igihe cya ovulasiyo arakubwira ati hindukira ugiye kukabura arangije vuba cyangwa se ikagwa irimo si ikibazo ni ikibazo gikomeye kandi umusingi w'iterambere rufatiro nabonye rwa mbere ntihariye ari nayo mpamvu hejuru ishishikariza abantu bafite amahoro mu ngo zabo babasha gusohoza ubwo butumwa neza ikambere ababwira ngo bafatanyirize hamwe igihugu cyacu umutekano gifite twifuza no mu buriri bwacu kambere kuko ntihariye ikambere mu buriri niho hava uburere mu bana niho hava umunezero hawe ukisiga ugacya ukarabishuka natwe bagabo nuko natwe bagore n'abagabo nuko ugasanga umugabo aratorongeye ati sinkora ku mugabo w'abandi sinkora ku mugore w'abandi ushaka urupfu akubita umugore ushaka amabuso isura mukubita umushaka yiki wakwitwaye neza hari uwabajije ikibazo mu minsi yashize atese watsapu ku mbone dusenyeye tuzabigenze gute akigira ngo ndagira ntya nataha nkasanga aracatinga nagira ntya nkasanga aracatinga ati umusigaye nta nkayireba mu maso nesi yirebera ni iki kureba muri telefoni y'umuntu ni ukwikururira ibibazo ni ukwiremereza telefoni y'umugabo yireke wiyirebaho iy'umugore wiyirebaho mwereke ubwanyu nimubona ko muri mu bidafite umumaro mujye muganira umwereke ko nta cyiza kibigenda bikore gutya atari ko bimeze ari igihe wenda wakunda ko banyaza hari n'undi ushaka ko binjira akinjira akarongora yinjiyemo imbere ibyo bintu rero nujya kumubwira kwinjira imbere kandi uburyo bwo gushaka washaka kugira ngo banyaze inyuma ntibizajyana niba ashaka kuba mukoraho bakamukarisa mu bice bine bimwe by'umubiri we ntabwo ariho uburyohe buri bisa hari utegurwa abantu bategurwa kwinshi banategura kwinshi mushobora kuganira ushobora kumugurira ikintu ushobora kumuha ibyo akunda ushobora kumukora ku mubiri ushobora kumuririmbira niyo mpamvu nta muntu wubaka nk'uko undi yubatse bigenda bitandukana mu ngo ariko twebwe ikigo cyacu Genesis Health kigisha abantu itangiriro ry'ubuzima kigisha abantu kubahiriza icyo gikorwa nta matelefoni nta rusaku hari ibindi bintu bishobora kwica imibonano mpuzabitsina ugasanga baguhamagara uri kumwe n'umugore wawe mwashakanye mukundanye mwizeranye harimo n'ukuri wajya aho kugira ngo uhitabe ugasohoka ibyo byigenda byica urukundo rwanyu hagati y'abashakanye wagira ngo uyishyizemo amazina niba aho kwandikaho geni jean ugatinya kurishyiraho ugashyiraho Habimana izina ryanjye ugashyiraho amazina y'abagabo dore ndabishyize muri iki gitabo uzanyira mu bisomo ugasanga amazina y'abagabo muri telefoni y'umugore hariho amazina y'abagore wakiswe Francoise ugashyiraho bicara ugasanga nk'abagabo bataramye cyangwa se abagore ugasanga bari nko mu kabari baganira cyangwa se nk'ahantu runaka umwe akavuga ati ngewe umugore wanjye nyamara murongora umugore wawe niba afite ikibazo ujye umurongora urye reka da ntabwo ibyo bintu
ba aromugani mu kinyarwanda bacimbo zuba ko kwinshi ukandi ngushaka kubaka uko nyina yubatse maramazu nuko uvuga ko uko iwawe bigenda biterwa na ya bwa buryohe mumbo muri cyo gikorwa mukabuhuriza ntabwo ariko iwabandi bimeze nabo ya position babarahitsemo ibanyura bose bakabyohekwa kimwe rero kuvuga ngo urigisha umuntu ngo mukore ibi ngo nabari abakore ibi oya icyo dushaka nuko aba bantu bagenda bakiranja uko imana yabiremye yari nzi uburyo bizakurwa kandi abantu bakatwita bakabyara bakubaka bakororoka yewe bakanaryoherezanya bakanayirwa ijana ku ijana twicyo twigisha ni ukugira ngo kiriya gikorwa bagiye gukora bose banyurwe bose bishime bishimirane buri wese avuga ati he uyu munsi ubundi muntu uhora abikore ubikorerwa neza ahora avuga ngo uyu munsi kuva nabe nejo navuga ati kuva nabe bihora biri kuva yumva ari agashya yumva ari agashya ye ni byiza yuko habaho innovation ni byiza yuko habaho agashya buri munsi ariko were kwigishwa n'undi muntu nta serivisi nimwe ushobora gukora mugende neza nko byifuza akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane bahora babona n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwarabona undi agasa nk'ubonye kizi basanga n'ikibazo rero narorebye nsanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro ni wa muntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kuko ndashima Imana ariko ibyo bintika mbere byanze nta kintu na kimwe ushobora gukora umwe ahita abonamo ko ari ruguri rubanda undi akakubonamo kuri rubanda nyamara burya bashakanye abari umuntu umwe yika mbere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu iyo ubona umuntu aganya ababaye afite ibintu ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaka ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo wawe ni ukubana neza n'umugore wawe ni ukubana neza n'abana mubyaye noneho ba bantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muba muri umuntu umwe icyo gihe rero iyo mutumvikanye abana babigenderamo ntibige neza bagahora mu buzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero ugutahaho ku mutima akenshi burya n'igihugu kibigenderamo niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo ntabwo uri bwakire abantu neza yakasuma ke batubwira ntabwo uri buyishobore urahorana intimba n'ikiniga n'agahinda kuko wahindutswe n'uwo mwashakanye kandi mwari mukundanye icyo gihe rero ugasanga ya serivisi urayikora nabi ariko umuntu yajya kukubwira ati nayombi se inshuti yanjye kandi ataje kureba mu rugo uko bimeze ijoro iyo bwije hari abifuza ngo ibitanda bigahinduka imodoka bagera mu mago yabo bakumva bataha nijoro kugira ngo bakomeze guhunga ibibazo bafite mu mago yabo rero narebye nsanga amahoro nanjye mbona mu mutima wanjye ni uko umugore yagira amahoro akarera abana babyaye akabana n'imiryango akabana n'abaturanyi akabana n'inshuti ariko mu rugo iyo nta mahoro arimo nta kintu wageraho ibintu byose turabifite ibintu byose biriho bishakwa n'amaboko ariko kiriya kintu abantu benshi ntabwo bajya bagiha agaciro kandi ni rwo rufatiro rw'iterambere niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo ntabwo uri bwakire abantu neza yakasuma ke batubwira ntabwo uri buyishobore urahorana intimba n'ikiniga n'agahinda kuko wahindutswe n'uwo mwashakanye kandi mwari mukundanye icyo gihe rero ugasanga ya serivisi urayikora nabi ariko umuntu yajya kukubwira ati nayombi se inshuti yanjye kandi ataje kureba mu rugo uko bimeze ijoro iyo bwije hari abi umuntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kuko ndashima Imana ariko ibyo bintikambere byanze nta kintu na kimwe ushobora gukora umwe ahita abonamo ko ari ruguri rubanda undi akakubonamo kuri rubanda nyamara burya bashakanye abari umuntu umwe ikambere wawe ni ukubana neza n'umugore wawe ni ukubana neza n'abana mubyaye noneho ba bantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muba muri umuntu umwe icyo gihe rero iyo mutumvikanye abana babigenderamo ntibige neza bagahora mu buzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero ugutahaho ku mutima akenshi burya n'igihugu kibigenderamo mbere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu iyo ubona umuntu aganya ababaye afite ibintu
ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaka ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo nta serivisi nimwe ushobora gukora mugende neza nk'uko ubyifuza akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane bahorabona n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwarabona undi agasa nk'ubonye basanga n'ikibazo rero narorebye nsanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro niwe aba ndi umuvuzi gakondo aba narize n'ubuforomokazi mbese nkora umwuga wo kuvura no gukansurenga no kugira abantu inama cyane cyane ariko nkita ku badamu nkita ku bakobwa nkita ku rubyiruko cyane ku bantu bubatse ku ngo zubatse abo bantu nibo nkunda kuganira nabo nibo bakunda kungana nibo bakunda tukuza tukaganira nkaba ndi umwe mu bantu bavura indwara za kinyarwanda tukagurisha ibimera nkaba ndi umuntu w'inararibonye muri ibyo bintu yaba mu bijyanye n'urugo yaba mu bijyanye no kuvura yaba mu bijyanye no gukansoringa umuntu wahuye n'ikibazo runaka yaba mu tubwire impamvu mwahisemo gufasha umuryango nyarwanda ni ikihe kibazo kidasanzwe mwabonye umuryango nyarwanda iyo udafite amahoro mu rugo ko mwashakanye yaba ku mugore cyangwa ku mugabo nta serivisi nimwe ushobora gukora mugende neza nk'uko ubyifuza akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane bahorabona n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwarabona undi agasa nk'ubonye basanga n'ikibazo rero narorebye nsanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro niwe muntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kuko ndashima Imana ariko ibyo bintu ntikambere byanze nta kintu na kimwe ushobora gukora umwe ahita abonamo ko ari uri rubanda undi akakubonamo ko uri rubanda nyamara burya bashakanye aba ari umuntu umwe ikambere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu iyo ubona umuntu aganya ababaye afite ibintu ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaka ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo wawe ni ukubana neza n'umugore wawe ni ukubana neza n'abana mubyaye noneho ba bantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muba muri umuntu umwe icyo gihe rero iyo mutumvikanye abana babigenderamo ntibige neza bagahora ubuzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero ugutahaho ku mutima akenshi burya n'igihugu kibigenderamo niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo ntabwo uri bwakire abantu neza yakasuma ke batubwira ntabwo uri buyishobore urahorana intimba n'ikiniga n'agahinda kuko wahindutswe n'uwo mwashakanye kandi mwari gukundanye icyo gihe rero ugasanga ya serivisi urayikora nabi ariko umuntu yajya kubwira ati nayombi se nshuti yanjye kandi ataje kureba mu rugo uko bimeze ijoro iyo bwije hari abifuza ngo ibitanda bigahinduka imodoka bagera mu mago yabo bakumva bataha nijoro kugira ngo bakomeze guhunga ibibazo bafite mu mago yabo rero narebye nsanga amahoro nanjye mbona mu mutima wanjye ni uko umugore yagira amahoro akarera abana babyaye akabana n'imiryango akabana n'abaturanyi akabana n'inshuti ariko mu rugo nta mahoro arimo nta kintu wageraho ibintu byose turabifite ibintu byose biriho bishakwa n'amaboko ariko kiriya kintu abantu benshi ntabwo bajya bagiha agaciro kandi ni rwo rufatiro Nyirahabineza Jenny aba ndi umugore w'abana batatu ndubatse aba ndi umuvuzi gakondo aba narize n'ubuforomokazi mbese nkora umwuga wo kuvura no gukansurenga no kugira abantu inama cyane cyane ariko nkita ku badamu nkita ku bakobwa nkita ku rubyiruko cyane ku bantu bubatse ku ngo zubatse abo bantu nibo nkunda kuganira nabo nibo bakunda kungana ubu bakunda tukuza tukaganira ndashima Imana ariko ibyo bintu ntikambere byanze nta kintu na kimwe ushobora gukora umwe ahita abonamo ko ari uri rubanda undi akakubonamo ko uri rubanda nyamara burya bashakanye aba ari umuntu umwe ikambere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu iyo ubona umuntu aganya ababaye afite ibintu
ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaha ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane buhoraho n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwarabona undi agasa nk'ubonye kizi basangana ikibazo rero narorebye nsanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro niwe muntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kwa gute ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo wawe ni ukubana neza n'umugore wawe ni ukubana neza n'abana mubyaye noneho ba bantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muba muri umuntu icyo gihe rero iyo mutumvikanye abana babigenderamo ntibige neza bagahora ubuzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero ugutahaho ku mutima akenshi burya n'igihugu kibigenderamo niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo nkaba ndi umwe mu bantu bavura indwara za kinyarwanda tuvurisha ibimera nkaba ndi umuntu w'inararibonye muri ibyo bintu yaba mu bijyanye n'urugo yaba mu bijyanye no kuvura yaba mu bijyanye no gukansoringa umuntu wahuye n'ikibazo runaka yaba mu tubwire impamvu mwahisemo gufasha umuryango nyarwanda ni ikihe kibazo kidasanzwe mwabonye umuryango nyarwanda iyo udafite amahoro mu rugo kuba mwashakanye yaba ku mugore cyangwa ku mugabo nta serivisi nimwe ushobora gukora mu gihe ku mugore cyangwa ku mugabo nta serivisi nimwe ushobora gukora mu gihe neza nk'ubyifuza akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane buhoraho n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwarabona undi agasa nk'ubonye kizi basangana ikibazo rero narorebye nsanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro niwe muntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kwa gute ndashima Imana ariko ibyo ntikambere byanze nta kintu na kimwe ushobora gukora umwe ahita abonamo ko ari uri rubanda undi akakubonamo muri rubanda nyamara burya bashakanye abari umuntu umwe ikambere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu iyo ubona umuntu aganya ababaye afite ibintu ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaha ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo wawe ni ukubana neza n'umugore wawe ni ukubana neza n'abana mubyaye noneho ba bantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muba muri umuntu icyo gihe rero iyo mutumvikanye abana babigenderamo ntibige neza bagahora ubuzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero ugutahaho ku mutima akenshi burya n'igihugu kibigenderamo niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo ntabwo uri bwakire abantu neza yakasuma ke batubwira ntabwo uri buyishobore urahora n'intimba n'ikiniga n'agahinda kuko wahindutswe n'uwo mwashakanye kandi mwari gukundanye icyo gihe rero ugasanga ya serivisi urayikora nabi ariko umuntu yajya kubwira ati nayombi nayombi se nshuti yanjye kandi ataje kureba mu rugo uko bimeze ijoro iyo bwije hari abifuza ngo ibitanda bigahinduka imodoka bagera mu mago yabo bakumva bataha nijoro kugira ngo bakomeze guhunga ibibazo bafite mu mago yabo rero narebye nsanga amahoro nanjye mbona mu mutima wanjye ni uko umugore yagira amahoro akarera abana babyaye akabana n'imiryango akabana n'abaturanyi akabana n'inshuti ariko mu rugo iyo nta mahoro arimo nta kintu wageraho ibintu byose turabifite ibintu byose biriho bishakwa n'amaboko ariko kiriya kintu abantu benshi ntabwo bajya bagiha agaciro kandi ni rwo rufatiro rw'iterambere niba wakoze serivisi avuye mu rugo uvuganye nabi n'umugabo ntabwo uri bwakire abantu neza yakasuma ke batubwira ntabwo uri buyishobore urahora n'intimba n'ikiniga n'agahinda kuko wahindutswe n'uwo mwashakanye kandi mwari gukundanye icyo gihe rero ugasanga ya serivisi urayikora nabi ariko umuntu yajya kubwira ati nayombi nayombi se nshuti yanjye kandi ataje kureba mu rugo uko bimeze ijoro iyo bwije hari abi umuntu ushobora kuba yabasha kubaka biciye ikambere ikambere ni mu buriri bikagera mu bana bikagera ku meza bigasakara mu baturanyi ukabona kujya mu rusengero kwa gute ndashima Imana ariko ibyo ntikambere byanze
hakintu na kimwe ushobora gukora umwe ahitabonamo ko ari uri rubanda undaka kubonamo kuri rubanda nyamara burya bashakanye abari umuntu umwe ikaba wawe nukubara neza n'umugore wawe nukubara neza n'abana mubyaye noneho abantu bakaza mu mahoro mufite mu rugo na bya bintu ukora ukabikora mu mahoro mufite mu rugo muwa muri umuntu icyo gerere iyo mutumvikanye abana babigenderamo nibige neza bagahora mu buzima we ntibanezerwe akazi ukoramo nta munezero gutaha ku mutima akenshi burya n'igihugukibiyenderamo mbere byanze muhita muhinduka babiri niyo mpamvu rero abantu ibona umuntu aganya ababaye afite ibintu ushobora kuba ufite ibintu ufite amazu meza ufite amamodoka ufite amasaku ufite ibintu byose ariko udafite amahoro hari ikambere ibyo byose ni umuyonga ibyo byose ni ubusa ijuru rya mbere ni ukumvikana n'uwo mwashakanye ni ukubana neza n'umugabo a service ni mushora gukora mu gihe neza ko byifuza akenshi n'abana bacu bakunda gupfa bakangirika mu bitekerezo kubera amakimbirane buhora abona n'ababyeyi nta kwishima nta kunezerwa umwara abona undi agasa nk'ubonye kizi basangana ikibazo rero narorebye sanga ubundi umugore muzima umugore unezerewe umugore ufite amahoro ni